N'impanuka y'abayagana saa tatu na makumyabiri bishyira saa tatu n'igice z'amanywa kuri uyu wa kane aho iyi modoka ya fuso yari ipakiye ibiti ivuye Jari ifite plaque RAB 89 Jean ngo yaje kubura feri igakata kugira ngo idakomeza umuhanda ikagonga abatari bake igahita igwa muri Brodire ikagwira rimwe mu iduka rikorera muri kano gace ka Gihogwe hakangirika ibitari bike. Ubwo twahageraga bamwe mu baturage babonye iby'iyimanuka badutangarije uko byagenze ndetse banavuga ko hanini biterwa n'umuhanda mubi cyangwa se kuba ino modoka ya fuso yari ipakiye ibiyirusha ubushobozi. Igare ni iryanjye njye nawe mparitse hano n'ubwo ngo ngiye kubona mbona imodoka iturutse hari haruguru mbona yabuze feri twari turi kumwe n'abajeti babiri hano n'abafundi bari ku ndege nise nsimbuka igare ndarita ndirukanka n'abandi nabo baranyagira ukwabo n'ubwombwo iraza ibikubise igare ikubita n'iriya nzu nta muntu hatakaje ubuzima ntawe kuko twese twabashije gukuramo akaje kurangira turukanka usibye umwe yahushije ntago yangiriza cyane turasaba yuko abashoferi bajya bagenda gake gake bagapakira wenda n'ibintu bikeya ku buryo wenda impanuka zitajya zigumya kuba ari nyinshi. Ngiye icyo navuga kuri iyi mpanuka nk'umuntu wari uvuye kuvundisha kuri uriya mudamu ufite ibirayi naje ngeze aha ngaha tubona imodoka iturutse hariya n'umuvuduko mwinshi cyane hano hari hagaze umunyonzi hari hagaze abakobwa babiri b'aba ejenti n'umugabo umwe hirya n'uriya wundi noneho uriya munyonzi mwari kumwe kuko yari imbere niho bati dore imodoka yacitse feri aza yirukanka ku buryo amutaje nkagwira kano kazu noneho ndangije igihe nkimara kugera twumva imodoka yikubise hano hasi nsubije amaso inyuma mbona imodoka iragaramye gutya mpita ntekereza ku bantu bari bari inyuma yanjye ntetse aba ejenti bari bahari b'abakobwa twavuganaga ntekereza n'abandi bagabo bari bajya bafite ibitiyo numva ko byanze bikunze bose iyi modoka ibagwiriye mo haraho tutari kubasha kureba neza muri uriya ruhande rya modoka iryamiyemo hepfo njye ntago mpamya neza ko byanze bikunze iyi modoka inabasha kuyegura atiribonekemo umuntu kuko twari tuhari turi abantu benshi. Aha kandi abaturage bakomeje basaba ko bakagombye gukorerwa uyu muhanda ngo dore ko iyo atari yo mpanuka ya mbere ihabereye. Ikigaragara cy'uyu muhanda ukwiye gukorwa kuko nabyo urabona iri korosi rirabangamye cyane kandi n'umuhanda ntabwo ari mwiza. Ikigana none urabona ko iyi modoka yego yari ipakiye ariko ntabwo twakeka twamenya icyabiteye gusa yari ipakiye nyine bivunanye. Impanuka ibera aha ngaha ndeba ni iya gatatu hari n'indi modoka yazamukaga yari ipakiye ibura feri nayo muri ubwo buryo yo isubira inyuma yasubiye inyuma muri buriya repo n'umushoferi ahita yigarura araza agonga ikiborodire arahitanye kuko ntiyari yagafasha umuvuduko ngo irenge umuhanda igonga amazu na mu gitondo mu masaha ya saa kumi n'ebyiri hano hazamutse imodoka izamukana umuvuduko mwinshi cyane ku buryo abantu nabo bavuye mu nzira bavuze induru icumba umwotsi hano tugira ngo imodoka irahiye nayo irakomeza iragenda rero iyi ni impanuka ya gatatu mbashije kubonera aha ngaha sinzi niba ari ikibazo cy'umuhanda cyangwa ari ikibazo cy'abashoferi. Umuntu umwe wakomerekeye muri iyi mpanuka byabaye ngombwa ko yiyambazwa imbangukiragutabara ariko barayihamagara barayibura ibyatumye ajyanwa kwa muganga hifashishijwe imodoka yo mu bwoko bwa Toyota Hilux. Ngoga Francois umushoferi wari utwaye ino modoka ya fuso ashimangira ko icyateye impanuka ari uko yabuze feri ngo kandi uyu muhanda yari asanzwe awugendamo. Uyu mpanuka itewe no kubura feri impanuka hariya buyijari ngeze hariya numva nabuze feri nubwo ndebye kumanuka gutya ko nabonaga bigoye mbega ndwara nuko binkundira nabo n'ibigera biramiye gutyo ubu ndiramiye biba n'ibigera hano usanzwe mpanyura kandi bisanzwe mpipakira n'ahantu nkorera nta kibazo ni agisidi ibaye ntabwo ari kuri izo komantari bafite mu modoka ari kumwe n'abantu bangahe ko nta muntu utakaje ubuzima muri iyi mpanuka oya ntawe nari kumwe n'abantu babiri nanjye wa gatatu ntawe ntawe ugize ikibazo wari ufite kontrole tekinike cyane nabyo twabisanisha yari ihari byo kuko turafite igihe gukora gupima ibindi biraza nyuma nibwo ndi bumenye ibigenda bikurikira nyuma yaho. Ku ruhande rwawe nta muntu ukeka ko iyi modoka yaba iryamye ko tureba munsi yayo harimo igare bo abantu bashobora kuba bakona turutse ruguru babibonye bikanze bakaba bari bagiye umwe wari ugize tubona yagize ikibazo yari agiye kwa muganga bari bamujyanye kwa muganga nta wundi ndabona none aha ngaha ngo bimeze bityo.
ku kibazo cy'imiterere y'uyu muhanda umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jari Bucyana Alexi yaraherutse gutangariza BTN TV ko bari muri gahunda y'ikorwa ry'uyu muhanda nubwo nta gihe runaka batangaje twatangiye kuganira n'abaturage kugira ngo abaturage badufashe abaturage baturiye umuhanda bafite ubutaka bukora ku muhanda twaraganiriye kugira ngo nibura batange ubutaka uwo muhanda uba kubakwa interpretation nitugiramo uruhare nk'abaturage umuhanda ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali burifuza ko wakorwa mu gihe cyavuga ubwo twakubukaga habereye impanuka polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda ryari rigikomeje iperereza kugira ngo hamenyekane icyaba cyateye impanuka cyangwa se niba ari n'uw'imodoka ya fuso yaba yaryamiye ngabe yahatakariza ubuzima BTN TV mu murenge wa Jari ho mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi. Amafaranga y'umurenge batanga iyo bateze ibinyabiziga nka moto bikaba karusha imvura yaguye ndetse no guhera mu nzira batwaye ibyabo hakiyongeraho no kudahirana n'utundi duce nibyaba bacamwe mu muhanda bakwakirize babaje ikibazo cy'uyu muhanda. Muhanda warapfafanye kuva no ku Ruganda ugera Mibirizi. Ubu ni ukuvuga ngo y'imvura imaze kugwa. Moto umugenzi ujya Mibirizi ahita parika. Bo imodoka yari buvi Mibirizi ibunyure muri uyu muhanda ujya Kamembe ihita parika. Umunyonzi ufite umuzigo ahita parika. Umugenzi wari ufite umuzigo byenda yashoye Kamembe ava mu giturage ahita parika. Ubuhahirane mbega buhita buhagarara. Ubwo ni ukuvuga ngo mutuvuganiye uyu muhanda bawukora ni ukuri pe niyo bawushyiramo imonyi. Nk'ubu umugenzi wari Kamembe ari butahe Mibirizi y'imvura iguye. Ajya kuzenguruka gatandara agafata mu Karanyiro agafata Nyakarenzo agafata Mibirizi amafaranga aba menshi cyane ariyongera. Ibeni mbere yazenaga umucanga 1,550,000 ariko ubu ngubu ni 70,000 cyane rwose cyane rwose kuko moto yatuzaniraga 700 ubu ngubu igeze ku 500 mbere rwose ubwo abantu bwa rujya n'urujya rwose nta kibazo kwagiraga gitoyo umuntu yarwaraga ku manywa yarwara n'injoro ukabuze ko umugira agira nta kibazo ugahamagara umotari ukahamagara imodoka se wifite ikaza nta kibazo mbega kuba ko nta yavuga ashobora kunyerera ashobora guhura n'ikibazo runaka bakaba basaba ko uyu muhanda wakorwa kuko iyi imvura iguye kuva mu rugo bari ingume ngo si ngombwa kaburimbo ahubwo niyo bashyiramo raterite ngo ingendo zabo zakoroha ariko mutuvuganiye nk'ubuyobozi butureberera umuhanda ugakorwa ugahabwa amarigora asobanutse zendukamenywa mwimunyi nabyo byapfa kuruta ariko moto iva Mibirizi ikagera Kamembe ifite umugenzi nta kibazo igize imodoka iva Mibirizi ikagera Kamembe nk'ubu hari imizigo myinshi biri mu ibambiro soko rya bambiro ijya Kamembe ikabura ukundi igenda kubera iki umuhanda warapfafanye icyo kwakwifuza ko uyu muhanda wakorwa kuko rwose uyu muhanda urambutse ukozwe narwo tugari twacu nibuze twashobora gutera imbere kuko uyu muhanda urambutse ukozwe n'imvu kibanza angakigura amafaranga ibindi 300 n'ugero wenda cyazamba kigashika kuri 500 cyangwa se kuri miliyoni kuko umuhanda uhari itambere irahari amashanyarazi turafite amazi turafite icyo cyo kubona umuhanda nyirizina umuyobozi wa karere ka Rusizi wongereje ushinzwe iterambere ry'ubukungu ndagije imana ruyu munyemanzi avuga ko uyu muhanda kimwe n'indi baganire n'abashoramari ku buryo nta gihindutse wazakorwa mu mwaka utaha w'ingingo y'imari umuntu avuga uriya muhanda gusa ndavuga muri rusange imihanda yose migari mu karere kacu ka Rusizi twagiranye ikiganiro na minisitiri infrastructure ndetse niyo twakoze inama na n'ibigo bimwe na bimwe bigize minisitiri infrastructure mu REG RTDA na WASAC tuganira ku mihanda ku bibazo by'imihanda by'umwihariko muri RTDA tukaganira kuri iyo mihanda rero kuri 18 uyu muhanda wa Rwanda urimo duteganya neza kandi twizera neza ko mu byo twabihaye na priorite uyu muhanda nawe uri mu priorite z'akarere igisigaye no gutangira gukora inyigo ndetse no gushakisha amafaranga yaturuka binyuze mu bigo dukorana birimo RTDA dukurikije uko imihanda ingana dufite